twarite tuzira mu njoro twaraga ati iyo umukozi w'Imana we n'ikibazo si byiza ko tumunegura cyangwa tumuhe rubanda impamvu ni iyihe nuko yitirirwa izina ry'Imana niba yitirirwa izina ry'Imana wari ukwiye kunyubaha niba ari kubiza ariko Yasashimwe bene data amena twongeye kunezerwa cyane kubw'uyu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana tugiye gufashwa tugiye kugira ibihe byiza cyane mbere y'uko ntagira gusobanura ijambo ry'Imana tugira ngo usabe umukozi w'Imana atambuke asome aho tugiye kumva ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turasoma ahantu habiri ntabwo ari harehare ahambere ni muri Samweli wa mbere igice cya 16 umurongo umwe wa 7 niko tuhasome mu izina rya Yesu ariko Uwiteka abwira Samweli ati nturebe mu maso he cyangwa ikirere cye ko ari kirekire namugaye kuko Uwiteka atareba nkuko abantu bareba abantu bareba ubwiza bugaragara ariko Uwiteka we areba umutima amena reka dusome no muri Zaburi 60 Zaburi ya 69 umurongo wa 8 n'uwa 9 Zaburi 69 umurongo wa 8 n'uwa 9 haranditse ngo kuko nihanganiye ibitutsi bakuntukira mu maso hanjye huzuye ipfunwe mpindutse umushyitsi kuri bene data n'umunyamahanga mpindutse umushyitsi kuri bene data n'umunyamahanga kuri bene mama bakiri ijambo ry'Imana amen irango abakurikiye uko dusomeye ntekereza ko abenshi bamaze kumenya kuri Dawidi tugiye kuvugaho Dawidi Imana yamutoranyije mu bavandimwe be bari umuryango w'abahungu batari bakeya harimo n'abasirikare bakomeye cyane ariko Dawidi akiri mutoya we Imana ishima ko Dawidi ari we uzaba umwami agasimbura Sawuli wari umaze kunanirana kuko Sawuli yaratangiye gusuzugura Imana ndetse bigazana bikomeye cyane Imana yamaze kurakara cyane uyu munsi tugiye kuvuga ku magambo ajyanye na Dawidi ariko cyane cyane umutwe w'amagambo nawise ngo uburyo ki wareshya umuntu kugeza aho kwiyumvamo none ariko kuko ni ijambo ry'Imana ni gute ubasha kureshya umutima w'Imana kugeza aho Imana kwiyumvamo ikavuga ngo mbonye umuntu ufite umutima nk'uwo shaka amen niyo mpamvu tugiye kuganiraho uyu munsi navuga ko hari nibanga ki wowe nange twakoresha ku buryo Imana ivuga ngo mbonye ko ufite umutima uhuje n'uko nshaka kandi umuntu ufite umutima uhuje n'uko Imana ishaka byanze bikunze uwo muntu aba ari umutoni w'Imana byanze bikunze uwo muntu aba ari inshuti y'Imana idasanzwe ndifuza ko uyu munsi wowe nange niba ariko byari bimeze dushime Imana ariko niba utarigeze kukicira Imana ivuga ngo mbonye umuntu ufite umutima uhuje n'uko nshaka adashaka uyu munsi ugera kuri icyo cyiciro Yesu ashimwe amena aya ni amagambo akomeye cyane ariko Imana yavuze ishingiye ku kuntu yabonaga Dawidi
mubantu muri biriya nkunda cyane nubwo bakunda bose ariko Dawidi ari mu bantu nkunda cyane sinzi ningera mu ijuru rwose nzaba nifuza kubona Dawidi vuba vuba kugira ngo ndebe Dawidi Dawidi tubona mu ijambo ry'Imana gutya Dawidi umusore wari umusore ngo mwiza cyane no kwisura ngo ari umusore mwiza cyane ufite uburanga budasanzwe ufite igikundiro kidasanzwe ariko nanone kandi afite umutima uhuje n'uko Imana ishaka umuntu usaba kwifuzwa n'uko kwifuzwa Dawidi rero ngiye kubavugaho gatoya mbere yuko ngera ku bintu ntekereza ko byatumye Imana ivuga ko Dawidi afite umutima uhuje n'uko Imana ishaka Dawidi ni muntu ki ndibwira ko bamwe bashobora kuba basoma ijambo ry'Imana Dawidi bakamubona nk'uwishe Goliyati bakamubona nk'ubaye umwami ariko ndashaka kuvuga gatoya Dawidi ni muntu ki mu ncamake Dawidi nyina yitwaga Nitzevet Dawidi ikindi bamwe bashobora kuba batazi Dawidi ntabwo yarahuje nyina na bariya basore bandi tubona muri Bibiliya ari nayo mpamvu hari ikibazo tubanza kubona mu kanya ijambo dusomye nyuma wumvisemo ko ngo yibonaga nk'umushyitsi muri bene se yari mu muryango ariko adahuje byose n'abavandimwe be ku buryo mbese bamufataga nabi bishoboka ubundi nta kudahuza yenda kuba abavandimwe badahuje nyina nta bundi byagombye gutuma bangana cyangwa se bahakata umuntu ariko kuri Dawidi byamubayeho bamuha akato baramusuzugura bamutesha umutwe ariko nyina nawe akamuba hafi akamukomeza yari afite nyina b'intwari cyane ubwo amateka ya Dawidi na nyina si ntabwo nayajyamo cyane byatinda ariko yamubaye hafi cyane akajya amukomeza akamubwira ijambo ry'Imana akamwigisha akamubwira uburyo agomba kwihanganira abavandimwe bandi bamugerageza bamutamukunda rwose ndetse bamucira iyo ngiyo ngo najye kuba umushumba w'intama se nawe inganzwa nawe yemera ko umwana agende Dawidi agenda nk'uko ajya mu mashyamba bakuriye batamushaka ndetse naho dusoma ko no ku meza ngo iyo babaga bari ku meza we bamushyiraga ku ruhande ntajye ku meza hamwe nabo do bakajya bari ku meza ariko bari ku ruhande babahaye akantu ke akoresha niraho hirya aho ngaho asuzuguritse mbese muri uwo muryango burya yagiye banatumeza mu bintu bikomeye kugira ngo idukomeze tuze abantu bakomeye njye ntekereza yuko ubwo buzima bumeze gutyo burimo agasuzuguro gahambaye burimo ikintu kimeze nk'urwango ku bavandimwe be iki kintu ibyo bintu byose kwibona ari nk'umushyitsi mu muryango we kwibona ari umuntu utari guhabwa agaciro nk'abandi bana kandi bikemera bigakunda ntegereza ko ibyo byamusunikiye mu mana n'inama zagenda yamubwiraga ati mwana wanjye wihangana ukomere ukomeze umutsi ikibazo cye kirahari ndakibona ntegereza ko Dawidi byagiye bimuha imbaraga muri iryo shyamba bamuciriyemo n'intama akagirirwa ahimbaza imana aramya imana ashaka imana kuko abonaga nta handi nta bw'inyagamburo w'umuntu afite bimwegereza imana cyane izo ntama akazibamo gutyo ntivovote ntirirwa tukaba abandimwe be cyangwa atuke na se kuko bamuciriye iyo ngiyo mu ntama agashaka imana aho kwirirwa tuka ababona batamukunda cyangwa bamusuzugura wakishakira imana yamujya gushaka imana wita igihe ku bantu bakurwanya wita igihe ku bantu bagusuzugura wita igihe ku bantu batakwiyumvamo aho gushaka imana shyira imbaraga nyinshi mu gushaka imana aho kuzishyira mu kwirirwa wibaza ku muntu nzamwihimuraho gute nange nzamwishyura gute bariya bavandimwe nyamara kuba umusore najya ukomeza kubita biriya bivandimwe byanjye oya ahubwo yashatse imana yashatse imana Dawidi yashatse imana aho kugira agira agahinda ko mu muryango we naza gutaha n'uburebure musuzugura aho akigira mu mana agacuranga yaza gucuranga nyine kubera ko afite n'umwanya uhagije muri iryo shyamba akicurangira akajya mu mwuka akagira ibihe byiza aho ngaho mbese aba umuntu rwose wibereye mu mana ibibazo by'umuryango utamwumva nta gaciro byabihaye
ugende ubuzima dukwiye kubamo amina kudaha gaciro bikurwanya n'abakurwanya kudaha gaciro bikubangamiye ahubwo aho kugira ngo urwanire cyane urwanire aho ngaho ahubwo ukegera imana ukegera imana donc ukarwanira mu rundi ruhande ushaka imana burya ibintu bitagira gutesha umwanya aho guta umwanya uhangana n'ibintu nk'ibyo ngibyo ahubwo uha imana igihe uha imana igihe ukegera imana nibwo uhisemo neza Bwana Dawidi Dawidi izina rye risobanura ngo umukundwa mwiza mu gifaransa bavuga bien aimé abakora ari umukundwa mwiza cyangwa umukundwa cyane nicyo bisobanura yari afite igikundiro n'ubundi banza Imana igitwita amazina ahuje no gutumeze yari afite igikundiro inyumba ariko n'imbere gifite mbese yari umuntu sympathique n'ubundi nyuma ariko ufite n'umutima ufite igikundiro amena tujye tuba beza inyuma tube na beza imbere amena Dawidi rero yakomotsweho n'umuryango munini iyo turabizi Dawidi niwe wabaye umwami wa kabiri wa Isirayeli asimbuye Sawuli Dawidi ari mu bafondateri ba babiri ba mbere ba Isirayeli ubwo cyangwa se b'igihugu cya Isirayeli ubwo hanyuma Dawidi muri Korowani bamwita Dawudi wige n'abisilamu baramuzi yitwa Dawudi ubwo ni mbere bivuze nabi bazasora ariko ni Dawudi muri Korowani Dawidi ushaka gusoma amateka ya Dawidi cyane no kumenya byinshi kuri Dawidi kuko ntibira kwenda nyuma y'iri jambo naza kuvuga ariko reka niga kuri uyu muntu witwa Dawidi menye mumenye kurushaho kuko Dawidi umwizeho cyane wamukunda kandi Dawidi umwizeho cyane hari byinshi yagufashamo mu by'umwuka usomye muri Samweli wa mbere ibice 16 kugeza gice cya 31 cyangwa usomye muri Samweli wa kabiri ibice gice cya 2 kugeza kuri 27 ubwo usomye no mu bami ba mbere igice cya mbere n'icya kabiri ubwo ushobora kubona aho Dawidi avugwa cyane bigatuma umenya byinshi kuri Dawidi Dawidi yari afite se mu kinyarwanda bamwita Yesayi niko tubisoma muri Bibiliya Yesayi ntabwo ari Yesaya ariko mu Gifaransa ni Jesse ubwo babihinduye gutyo nyine ni Jesse mu Gifaransa ariko ni Yesayi Yesayi niko yitwaga se wa Dawidi akaba yari umunyefurati wari ukuze cyane wari utuye i Betelehemu mu gihugu cya Yuda Yesayi uwo nguwo cyangwa Jesse yabyaye abahungu umunani abahungu umunani bibiri kunda kuvuga cyane abangaba b'ibigango witwa Eliyabu witwa Minadabu witwa Shama aba abahungu bakomeye gutyo b'abanyentambara cyane bari bamwe mu batwaza intwaro za Sawuli umwami Sawuli babaga ibwami ari bo bashinzwe gutwara intwaro z'umwami cyangwa se babaga bari mu hafi y'umwami mu bintu by'imirwano babaga bari hafi ye cyane barabarwanya bakomeye Dawidi akaba yari umusore mutoya muri abo bose nyine nk'uko nabivuze nyine ntibari bahuje ababyeyi bombi ntibari bahuje nyina ariko nawe ni umwana nyine aho mu rugo hanyuma Dawidi yakundaga kenshi kujya kwa Sawuli agiye kumucurangira hanyuma yamara kumucurangira nyine agasubira mu ntama muri rya shyamba rye nyine i Betelehemu hanyuma igihe kimwe Samweli Imana imwohereza kujya gusuka amavuta kuri Dawidi ukiri mutoya gutyo kugira ngo azasimbure Sawuli wari umaze kwigomeka ku Mana ku buryo buteye ubwoba inkuru ya Dawidi izwi cyane ni hariya yishe Goliyati ibyo ntabwo nabitindaho Dawidi yishe Goliyati mu buryo bw'igitangaza kuko ubundi Goliyati yagombaga gupfa mu buryo bukomeye cyane bw'imirwano iteye ubwoba
ariko Imana ijya gukora igitangaza ntabwo ikoresha ibintu yenda bidahambaye cyane. Imana ikoresha akabuye rwose katari kanini cyane niko Imana yahaye Dawidi agenda akohereza kinjira mu gihanga cya Goliyati. Goliyati kandi wari wambaye ibintu hose ibyuma hose hakingiye ariko yese zabasha kurebera umugabo bagiye kurwana. Aho Goliyati agomba kurebera umugabo bagiye kurwana niho ibuye ryanyuze. Hanyuma nyine nk'uko mubizi Goliyati nyine aza gupfa yicwe n'ibuye rya Dawidi. Uyu munsi tugiye kuvuga ku magambo akomeye cyane. Burya hari igihe Imana ikoresha ibintu ukajyabona ibintu yenda bipfuye kuza gutyo gusa. Burya Imana ngagara mu itangiriro ikabugira gute ubona mu iherezo. Imana yabonye umutima wa Dawidi mbere y'igihe. Buriya kwica Goliyati navuga ko harimo na chance Dawidi yahawe cyo kwica umwanzi w'Imana. Imana irebye Dawidi isanga umutima we uhuje n'uko ishaka. Umuntu wishe umwanzi w'Imana, umuntu wishe umwanzi wa Isirayeli, umuntu wishe umwanzi w'ubwoko bw'Imana yagomba kuba ari umuntu ufite umutima uhuje n'uko Imana ishaka. Gupfa kwa Goliyati navuga ko ari nk'uko Satani nawe agomba gutsindwa kuko n'umwanzi w'Imana. Goliyati na Satani ushatse kubatandukanya. Buriya Dawidi yishe ingabo ya Satani. Ziko mubyumva namwe? Dawidi yishe ingabo ya Satani. Yes. Kandi umuntu wica ingabo ya Satani ni umuntu ushorewe n'Imana. Yego. Ririya buye ryagiye kuko nawe mutekereza kugira ngo Dawidi azunguze ibuye, azunguze umuhumetso, azunguze ubona mu by'ukuri ubundi muri iki gihe ubona ko bakoresha imbunda. Imbunda akenshi uko nabibonye mu mavideo n'iki ntabwo binyeganyega ko bagomba kuyifata ku buryo mbese itanyeganyega kugira ngo abashe guhamya ikintu agiye kurasa. Ariko ibyo kuzunguza gutya urumva mu by'ukuri nta precision irimo. Urumva kuzunguza gutya niba ntiyatunganije imbunda ngo arebe milimetero n'iki byose. Ukazunguza gutya ukohereza ibuye rikagenda rikanyura ahantu hari akenge kagana gatya ku ijisho riri abiri ryatewe na marayika w'Imana. Yes. Riri abiri ryatewe n'Imana. Kuko ubu ngubu hari uburyo bwo kugira bagapima bakareba imbunda bakayiregera neza ku buryo mbese ajya kurekura urusasu deja rwagezeyo yabibonye ko rwagezeyo. Ariko biba byo kuzunguza gutya ni ibintu birimo imbaraga z'Imana gusa. Yenda uzunguje gutya ushaka kurasa nk'inzovu ibyo birashoboka kuko ni kinini cyane. Ariko uzunguza gutya ushaka kurasa ahantu hato cyane harimo imbaraga z'Imana zakoze cyane bikunze. Dawidi arazunguza nimareka wazunguzaga. Imana iti zunguza itonde zunguza ariko rigende. Buriya ni Imana yabikoze. Ni Imana yishe Goliyati ikoresheje Dawidi. Buriya Imana hari ibintu izagukoresha wice imyuka mibi. Imana izagukoresha wice abadayimoni. Imana izagukoresha wice imirimo y'umwijima. Turi abasirikare ba Kristo tuzica ibintu bya Satani. Kuko Imana si izaza kwica ibintu bimwe na bimwe tuzabyica mu izina rya Yesu. Buriya uyu munsi tugiye kuvuga ku magambo natekereje nubwo ko tuganiraho uyu munsi. Natekereje ko navuga ku bintu nka bingahe ntabwo mbirangiza byose kuko Dawidi ni mugari cyane ntabwo bamuvuga cyane mbirangize. Ariko ngiye gutangira ku kintu cy'uko yabaga ari mu ishyamba iyo ngiyo hamwe n'intama ari guhimbaza Imana. Ahimbaza Imana, aramya Imana, acuranga, ajya mu mwuka, ari mu Mana. Mu by'ukuri nta no kubamucira iyo ngiyo ntabwo ari wenyine. Yari kumwe n'Imana. Kandi uburyo uri kumwe n'Imana uri kumwe ufite byose. Ufite Imana aba afite byose. Aba muri iryo shyamba ariko mu mwuka, ari mu mwuka.
ari mu mana ahimbaza mbese akanafashwa uri kumubona rwose kuva turiya muntu ngo yafashije rwose marinzo ma ntawe mubonaga nyine iyo ngiyo mu mashyamba ariko yarafashwaga ari kumwe n'Imana ye agahimbaza Imana tekeza guhimbaza Imana ukaramya Imana nta muntu uri mu kukubona buryo abantu benshi hariya abantu benshi dukora ibintu kugira ngo abantu batubone bakubone ko waramije Imana bakubone ko wahimbaje bakubone ko wasomye Bibiliya bakubone ko wasenze bakubone ko wabwirije bakubone ariko gukora ibintu nk'ibyo mu ibanga udakeneye ko n'abantu babimenya nibyakana ko ubuze Imana ntabwo ushaka ko abantu bakwaproducer bakwemera ko umuntu ukijijwe ntabwo arabikeneye yarakeneye kubana n'Imana neza gusa nubwo abantu batabimenye ubwo buryo bwo gukubana n'Imana gutyo udakeneye ko abantu banabimenye ukabana n'Imana ku giti cyawe udakeneye ko abantu baguha amashyirwa y'umuntu ngo turamuze kuko wakunze Imana arakijijwe cyane uriya woya we n'Imana bombi adakeneye ko abantu bagenda banabimenya ibyo bintegeza ko mu byatumye Imana imukunda nacyo kirimo ari ahantu habi ari mu biti iyo ngiyo mu mashyamba ariko ari guhumwa Imana umwanya kiriya ni kimwe mu bintu ntekereza ko Imana yamukundiye kandi mu kuramya Imana no guhimbaza no guyicurangira no kuyiha umwanya ungana gutyo Imana yarushijeho kumwegera no kurushaho kumumenya no kumukunda kurushaho iyo sano imeze gutyo iyo sano imeze gutyo ndifuza ko wowe nage twayigira donc ugakunda Imana yawe ugaha Imana umwanya nubwo abantu batanabibona ariko ugakorana n'Imana ukavugana n'Imana ukaba mu Mana ukagira ibihe hagati yawe n'Imana bitanazwi yenda icyo gihe ibyo bintu bituma Imana ibanguye umuntu umeze gutya afite umutima uhuje n'uko ushaka kuko ntakeneye ko abantu banabibona ngo bamushime icyo ashaka ni uko abana neza nanjye gusa kandi biramunejeje icyo kintu ni ikintu ntategereje ko ari kimwe mu bintu byatuma Imana ivuga iti uyu muntu afite umutima uhuje n'uko nshaka ari mu buzima bugoye bamuciriye mu mashyamba ingiyo ariko aho bamuciriye hose ariko nshaka kandi abikunze ikindi ndatekereje ko navuga ku byatumye Imana ivuga ngo Dawidi afite umutima uhuje n'uko nshaka nukuntu muri ayo mashyamba yabaga muri ntamaze habaga harimo ibibazo bikomeye umunsi umwe haje intara ikaza ryo kurya intama ze iyi ntara akagira gute akayica mutegereza umwana w'umusore ungana gutyo mutoya akica intare y'inkazi iyo ntare yamaraga kuyica bavuga ati mva nubwo nyinshi ariko n'uwite kuyinyiciye kuba mu buzima uvuga uti ibyo nkoze byose nubwo mba nabikomeye cyane mu by'ukuri si igihe ubikoze n'Imana ibikoze kandi ntabwo ntekereza ko yagiye ngo yibwire abakuru be ati shaka uyu munsi muzi ibyabaye ati nishe intare rwose ntabwo simenya ko yabivuze ntabwo bamwumvaga kandi nawe ntabwo yakeneye no kubabwira ibyo ngibyo we yaza ko intare niza zayica mu izina rya Yesu kugira umutima wizeye Imana gutyo kuko hari uwavuga ati intare uyu munsi ndayisha ejo ntabwo zasubirayo ngize amahirwe uyu munsi yego kuko Imana yafashije ndanayishe ariko ejo bafata intama zabo ntibashaka ngiye gushaka ahandi njya mbe mayibobo ngende mpunge ariko umuntu ukize urwa none ntabwo nzasubira muri iri shyamba ariko Dawidi yavuze ati iyi ntare ndayishe kandi impamvu nyinshi ni uwite kundwaniriye kubera iyo mpamvu rero ko ubwo nyinshi uyu munsi n'ejo ntihaze indi nayo nzayica amena kuba mu buzima wizeye Imana kandi wizeye buri munsi kuba mu buzima uvuga uti uyu munsi Imana yakoreye ibikomeye n'ejo uzakora ibindi amena ntabwo Imana yacu kora ikintu uyu munsi ngo ejo unanirwe ntabwo unanirwa intare yawe yapfuye uyu munsi n'ejo hazapfa indi intare zimaze gupfa mu buzima bwawe sinzi uko zingana ariko uko hari zimaze gupfa uzi n'izindi ntuzitinye nazo zizapfa mu izina rya Yesu kubaho mu buzima uvuga uti ntabwo nishimiye gusa ko intare nayishe uyu munsi ni Imana yanyiciye ahubwo nizeye ko n'ejo ntihaza n'indi nayo nzayica mu izina rya Yesu n'ejo ubundi ntihaza n'indi nzayica mu izina rya Yesu dore ntabwo bashaka kumvana muri iri shyamba ntibashaka kumvamo kuko ntibankunda abantu ntibashaka kumbana no mu maso aha niho ngomba kwibera niyo ofise yanjye ubu ariko nubwo sinzi igihe nzagara muri iri shyamba
ariko igihe cyose ntari zazo nzagira gute nzayica mu izina rya Yesu bityo akaba ari confident buri munsi akajya kuragira yumva nta kibazo afite kuko afite Imana amen amen kuko mu buzima wizeye Imana yawe nkwiye gutekereza ku ntare zazo ejo cyangwa ejo bundi wowe ukajya kuragira intama gusa nta kindi intare yazo itazi ibyo nta kazi kayo ufite Imana sinzo mutinyi umunsi ari Imana yabiciye byinshi ubuzima bwanyu ariko mufite ubwoba bw'ejo abantu benshi bafite ubwoba bw'ejo Imana yakoze ikintu gitangaza kuko mu kwezi gushize ariko se n'umurwa nguko izakora ikindi koko Imana yayishyuriye inzu mu kwezi gushize n'ubu ndabona ngo bwishyu koko Imana izishyura inzu ku kwezi no gutaha mwizere Imana Imana y'ejo hashize yakoze igitangaza nayo yakora igitangaza uyu munsi ni nayo izakora ikejo yego ubwo ni bwo buzima rero bwa Dawidi kubaho mu kwizera Imana bidafite iherezo kubaho mu kwizera Imana ko Imana y'ejo hashize ariyo Mana y'uyu munsi ariyo Mana y'ejo hazaza ariyo Mana y'umwaka utaha kuko ntabwo yazigiye azabira muri iryo shyamba kuko izo ntama zarabyaraga kandi ntabwo wajya mu ishyamba uretse Dawidi kuko niwe utari wemewe mu muryango intara y'uyu munsi rero irapfa nk'uko n'ejo hashize yapfuye yes intara izaza ejo yishajije niyo izapfa nk'uko kuba mu buzima bwiza Imana kuba mu buzima bwiza Imana gutyo mu rugo babonaga Dawidi ntabwo bafite ibyo bizo ntare nta simenya ko yabibabwiye ariko babonaga Dawidi nta bibazo afite nta kibabwiraga cy'impungenge afite nta kibazo mukajya muganira abapagani ngo mubabwire ibibazo byanyu n'intambara mwarwanya hari izo umuntu agomba kuvuga ahubwo babonaga Dawidi akomeye ushinzi twaciriye mu ishyamba kuko tubona nta noneho biri katubwira ko ngo hazaga ngo n'inzoka inzoka z'inkazi burya ari inzoka tureka dutora gushota gutya kakagwa nkariye ariko ari izo ari kabutindi ihagaze gutya izo zizo zihagaze gutya zishobora gucira no kugira gute Dawidi ngo yayicaga nk'uko umuntu yica umunyorogoto ruba kubera imana inzoka ikaza yishajije yarenza agahanga n'iki byose Dawidi akayifata gutya akakinika akajugunya hariya mu byatsi noneho Dawidi akongera agahimbaza Imana numva nyuma yo kwica intare Dawidi yahimbazaga Imana Dawidi yamara kwica inzoka agahimbaza Imana ntibura ko yanabyinaga rwose ari wenyine aho ngaho yishimye muri iryo shyamba abandi bavuga ati twamuhamije twagahamije rwose twagaciriye muri iriya shyamba tuzakumvisha kandi katangiye no kumva naho Dawidi yibereye mu bihe byiza yaguhimbaza Imana uwiteka Imana ni we mwungeri wanjye yibereye mu bihe byiza abandi birirwa bibaza ati ko ntacyo tubona bimubwiye ntacyo ubona bikubwiye nyine kuko ufite Imana ntacyo bikubwiye iyo nzoka akayica ejo ntatinye ngo cya gihuru cy'ejo nicaye mu inzoka dore ngiki agasubira hafi yacyo akaragira ntamaze nk'uko bisanzwe hazi inzoka na yindi nanone akagira gute akayica tuba akaba mu buzima budepanda ku Mana bwizeye Imana kubaho wumva ko intare n'inzoka bizajya bisimburana biza mu buzima bwawe byose bipfe intare ze ipfe inzoka ize ipfe uyu munsi bize bipfe nashyira ikintu rero ndahaze ibindi nabyo bipfe ntabwo yije intare imwe buriya cyangwa inzoka imwe yabaraga abyica ko yabaga mu ishyamba mu ishyamba niho hariwe niho hari iwabo kuko bwajyaga guca akaba ati Dawidi yacyo nangahe Dawidi genda ute mu ishyamba ntibwira ko bamubyutsaga ati ntabwo yagenda ashaka gira vuba agenda njya nta matezi ashonje vuba akenda yirukanka ariko nyina akamubwira ati mwana wanjye kubaza ibizere Imana ntiwihangane humura Imana izadusubiza ijya kugira umubyeyi ukugira inama ni byiza yamuvugishije Imana cyane ntibwira ko Dawidi mu byamufashije harimo n'inama nyinshi za mama we akavuga ati ukomere wihangane komeza umutsi komeze wizere Imana tuzabaho mwana wanjye tuzabahumura ntabwo tuzabahumura mukomeze ntabwo yaje kuba umwami nyine amen amen mu kindi cyatumye ntegura ijambo
harimo nyine ukuntu David yishe Goliyati burya twari turuzi ijambo nijoro tuvuga ati iyo umukozi w'Imana ahuye n'ikibazo si byiza ko tumunegura cyangwa tumuhe rubanda impamvu ni iyihe ni uko yitirirwa izina ry'Imana niba nitirirwa izina ry'Imana wari ukwiye kunyubaha niba ari kubiza ariko kandi ubizi ukundi nabyo birakureba ariko niba uzi ko nitirirwa izina ry'Imana ukwiye kunyubaha nawe niba uzi ko witirirwa izina ry'Imana nkwiye kukubaha Dawidi yari afite ishyaka ry'izina ry'Imana Dawidi ntabwo yashaka kwihanganira ikintu cyangwa umuntu wasuzugura Imana Dawidi muri we harimo ikintu kivuga ngo Mana nubwo napfa njyewe aho nkapfa ntabwo usuzuguye amena amena nubwo nahora n'ibibazo bingana gute njyewe nzagende ngo iyo ngiyo cyangwa se bizaba uko bizaba ariko Mana nzapfe ntihanganiye umuntu ugusuzugura nzapfe ntihanganiye umuntu ugutuka nzapfe ntahaye shanse abanzi bawe ko bishimba kwishima hejuru none ageze hariya nyine asanga abakuru be nabavuze hariya batatu bari barwanya bakomeye asanga bari kumwe n'abandi basirikare nyine ba Sawuli bose bameze batya bari gutengurwa Goliyati yasohokaga atangiye kwivuga yabuze nkina giteye ubwoba yasohoka ati mwambwe mwiza bisirayeli n'umwami wanyu wimbwa mwese mu ngaho mushake champion kuko icyo gihe barwanaga ntabwo barwanaga nk'uko nguko abantu bagana ari benshi icyo gihe bavuga bati mwebwe namwe mera ko muri abagabo ubwo nabo tukaba turi abagabo mwohereze umuntu umwe nabo tubaho umuntu umwe noneho bakore barwane ari babiri gusa bayitaga champion noneho utsinda ubwo hari abatsinze uruhande rwe rwego yataga aka baraga nyine ubwo baryamiye amacanje bombi birumvikana hakurya ajya gucya Goliyati agasohoka akahamagara nyine hakurya ati imbwa nuko ntabona kugira hejuru yenda mbendeshe hari nuzi ha mwambwa mwe muri hakurya aho ngaho nako kame kanyu ndetse ngo niyo mana yanyu agacokamo ngo niyo mana yanyu aya Israel ngaho niba se mwumva muri abagabo mbese ubwo yitakuma mbese yitakuma mbese yabuze umuntu watinyuka rwose ngaho nimuhereze umuntu umwe nditeguye gihanye maze mubagire ibisiga n'inyamaswa zo mu ishyamba zimurye n'iki byose yavugaga mu ijwi ryanjye ntabwo ryakumvikana nk'irya Goliyati nabuze uko mbigenza ngetse mbigiye muri izo bafarahari nyine yavuga kumva nyine igituza nyine kiri mu kohereza iryo jwi umwami Sawuli yabyumva ngo niba bazaga guhinda umushyitsi burya rero iyo umukuru w'ingabo yatinye kurusha abandi abana babo imboga rero bareba umwami bakabona umwami ngaho se mugire vuba mwohereze umwe aho ngaho bamwe bamwumva hari icyo mushoboye rwose aze nkwereke uko mbigenza mbese yatekeye kuvuga abagenzi umwami akabanza abana nabo bagatengurwa noneho bose mbese bariho umwami agasa umwami nawe noneho dawidi aje asanga abantu babaye imirambo bameze bose ngicyo abaye hano ishakirwa bakana we batuze ibintu biri ahangaha tumaze iminsi 40 ubona yatutengereje iminsi 40 abatuka nuvuga ngo hari habuze umuntu bohereza bajya gukora kuri mwaka batatu mwambabariye rwose mwambabariye timwabwiye n'iyabo cyangwa mukabwira ibintu nawe bamukora ndabisabye aho gupfuka umunsi nzapfa napfa ejo dore dasanga abantu babaye batyo imirambo ntawe ukirya ndumva barwaye za malariya zivuye mu bwoba ni ibiki mwabaye mute abaza abakuru batishaho ati akana rwose ubundi watsitse intama uzaha gukora iki hano kuri uri umushobo w'intama waje agakora iki nuko bamwe bagakumwumva abandi bati mwumva uyu mwana mwumva icyo avuga
Mujibu mufite kibazo ki batumva rero bagize baravuga ati ku mwana tubaza cyane reka tupfe kumubwira udufite kibazo cy'uriya mugabo witwa Goliyati Goliyati amaze iminsi 40 adutuka atuka imana yacu atuka umwami wacu habuze umuntu utinyuka n'umwe ngo agende barwane hashize iminsi 40 abatuka gutyo udatese ati biga nuko bimeze mbese atese nicyo cyabateye cyatumye muramu cya ati shabacheka we ntabyuze ntabuze amakuru rwose ntabuze amakuru wa mwana uri mu kuvuga ibintu noneho dadagiye kumva bimva koko Goliyati yongiye asubiye muri amagambo udateze amatwi imwe nababwiraga mu kanya ateze amatwi yumva Goliyati mu byo avuzemo n'Imana avuzemo n'Imana yacu Tu veux dire que tu es d'ailleurs Tu es un peu plus de temps. Nuko ako kubaza kwisobanura bati noneho rero reka mbabwire ndona ko masuzuguye koko taye yanjye uko ngana ndi mutoya koko nta gufite ibigango nk'iby'abandi atari kubwira ko mbabwire ijambo mu nyumve mutega batwe batenga bavuga yewe yo ndi mu ishyamba ndagiye intama za data intare ikaza ishaka kurya intama zanjye Jangan di rumah kayi kacir dan kayi. Tuh kayi je. Ni dah lepas sahur kat. Ni hari jenazah kau go yang hazi. Tiada yang kau bijens. Tuh kau dia umhamu. Uria mu tak cemki. Uria mu urugu tu kizna di mana ya cu. Uria mu watinyu tak kau susu gugu kau buka cu ni mana ya cu. Jangan dah bersabjie. Mujam mana kamu tiba nak lepas kongana. Munyemerere gusa ngende muraza kureba uko biza kugenda ningerayo saba tese icyoza gisigaye noneho ni imyambaro ndumva nabwiye imyambaro yanjye kuko ndabona ushaka ndabona ufite koko kantu ka courage ntabwo ikibazo imyambaro yanjye ko ibya bote byanjye urugofero n'ibiki byose ni icumu n'iki urabishobora ibingibi batangira nyine kwambika kambika David bati mu mwambike murebe ko yagerageza igihe turebe nta bavuma bamwambike nyamara ya Sawuli amaze kuyambara avuga ati mva atangiye kugenda rwose asanga yatera kugura kumwe cya bote kikaga kuva hasi aba ati ibi ni mu binyambara ati mureke ngende ukomeze yes imyambara ya Sawuli y'umwami Sawuli muyireke ndagende ukomeze burya rero nanone ngo amasomo aho ngaho yose muri komeye burya Mujur je, dokem pada kezawe. Zingana. Kadu uje, uwe meluki mana ya kuremiye. Uwe kui gana, undi. Ia mian pada sahuri. Nah, pada hari cene berpijango, dewi dat sini. Dewi de, mian pada wevana mo. Sebab aku kira ti. Kalau enggan awa anje. Nih obje fujie, kau jendi mana wana na. Ya kau masih akan aku majis. Ti mana wana wango, jendi ini terukun aku tanya gula. Nibyo usabiye ntabwo yagiyeho ubutegetse sibyo butanze bakuru be babyumvise abandi bose babyumvise mureke agende David bona agenda atagiye kugenda nariya mabuye ntabwo yagiye afite amabuye yahagurukanye yatoraguye mu nzira agenda tekereza umutima umeze gutyo ngo ndagiye nta nibuye njyanye kandi ngiye kwicisha ibuye kandi ntabyo ufite nonaha kandi buriya atari gusakuza nyine nduru zavuze imisozi Nisozi yose iri gutigita. Eh, ari gusakuza ari hese wo nguwo sha, mugire vwa mwatwana mwe. Eh, ndabasuzuguye cyane, ndabasuzuguye mwebwe n'Imana yanyu y'Abisirayeli ndabasuzuguye cyane. Ngaho mugire vwa to muheze. Eh, no. Dawidi yagiye nageze mu nzira niho yatoraguye ubuye.
atanu rikavuye kuri rimwe cyane cyane iryo buye iryo wiye iri toraguye ari mu nzira agenda mwumve kwizera imana kugezaho ujya ku rugamba udafite ibikoresho iri bukoreshe guhaguruka avuga ati mpagurukanye n'imana amina amen amen imana njye ntekereza ko Dawidi hariya kiriya gihe n'ubundi imana yamuvugishaga yenda abantu nk'abana byumve yego kambwira ati Dawidi ni igikohereje genda sha ntibabyumve buriya imana tuvugisha abantu ntibabyumve genda humura genda cyase ko ntawe genda we ndakwereka ko genda tigatwe imana igihe tuvugisha duhaguruke tuvugisha tugende tuvugisha dufatiwe tuvugisha tuzunguze tuvugisha kuko yazunguje yagiye azunguza ntabwo yaramwe kuzunguza rimwe ngo ahita arekura aho neza ko baragira ati iyo shuro yo kuzunguza ntuzo wirekura buretse kudakubwira ongera buretse kurekura no aratwehereza imana yacu iragukunze ni umugisha udasanzwe yes Dawidi yica Goliyati gutyo ngo nanze gutinda mu muntu kuko murayizi Goliyati ubona yikubise hasi nize kwabwira ubushize nti Goliyati bagiye kubona babona atagiye kugira muzunga ibuye ryamugezemo nyine urumva ariko rucyanganaga babona gitangiye kugira gutya none abantu bakavuga ati biriya bintu turimo kubona ntabwo Goliyati kamwe niba ari buye ryaninjiye ntabwo ibyo tubamera kuriya ahubwo buriya ni strategi nshyashya yo kurwana agiye gutwereka uburyo bushyashya yavumbuye nahubwo umuntu yagiye nabo bategereje ibitangaza bigiye kuba ariko Goliyati yagiye bagiye kubona babona atagiye guhengama cyane batuzi ko byari bishoboka ko yamuhamije bati bagiye kubona badakiye kubisa hasi batuzi ko apfuye batuzi ko apfuye burya ntiyapfuye burya nuko abafilisitiya nyine ubwo baba bati kuva Goliyati apfuye rero bari bagira ingata kuko nyine babaga batsinzwe ku masezerano yabo ngo iyo shampiyo wawe yatsindwaga mwabaga mutsinzwe abafilisitiya barirukanka abese barabakurikira bagenda bakurikira umugendo babica umugendo babica Dawidi aravuga ati umva rero kugira ngo Sawuli amenye neza ko Goliyati yapfuye nuko icyo gihanga cya Goliyati ntakimushyira gifite mu ntoki tujye turwanya intambara z'umwuka tujye turwanya intambara mu bigeragezo byacu ni iki ariko imana ijya iduha na purufu yo kunesha kwacu tujye turwana umwanzi apfe ikigeragezo kiveho ariko imana iduhe icyo nakwita nk'igihanga cy'ikigeragezo tujye twari mu ntoki abantu bakibone abantu bakwiye kubona purufu yo kunesha kwacu abantu bakwiye kubona ko twanesheje abasengaga badusengera bakarekera aho bagasengera ibindi byifuzo kuko dufite ibihanga mu ntoki twamaze kunesha nta mpamvu yo gusengera ibyifuzo byamaze kubona ibisubizo Dawidi agana igihanga cya Goliyati agitwaye mu ntoki ndeba kuri Goliyati igihanga kiba gitwaye mu ntoki kuri Sawuli yabibonye Sawuli yavuze ati mva iyi ni Imana rwose nubwo Sawuli yamaze gusubira inyuma mu bintu by'Imana ariko yavuze ati iyi ni Imana yacu ibikoze niyo burya igihe uzatsinda nyine bitanga ubuhamya bwavuga ati burya imana yacu ni nzima imana yacu irakomeye kuri urugero mbahaye rwa Goliyati nyine Dawidi yica Goliyati najya kumvisha ko Dawidi atabasha kwihanganira ko imana yacu isuzugurika ko hagira umuntu utinyuma gusuzugura imana rero mbona nabwiye nti kuvuga abakozi b'imana nabi mu by'ukuri ni ugusuzuguza imana burya birababaje ni inkuru mbi n'abantu bakoze imana yabuye n'ikibazo si byiza kumwota no kumunegura no kumupuburiya hose mu binyamakuru ni iki nyine ubwami bw'imana babuhuye n'akabazo ntabwo ari inkuru nziza yo kwishima no gusakaza ahubwo dukwiye kubabazwa n'uko umukozi w'imana umwe muri twebwe ahuye n'ikibazo bikatubabaza hari umuntu umwe ubwine Dawidi ntabwo namutinda cyane ariko kandi nshaka kuvuga ke tarava kuri iyi ngingo ubwine Sawuli yajya kugera aho arapfa apfuye hari umuntu wabonye ko Sawuli apfuye aza yirukanka aje kubwira Dawidi neza ko amuzaniye inkuru y'imvaho ko asize Sawuli amaze gupfa ndetse ko hari igiti bamumanitseho aho ngaho rwose ko abyiboneye aza yihuta cyane ati Dawidi aza yirukanka ati Dawidi ndajya kubwira inkuru nziza ati wa mwanzi wawe Sawuli ati amaze gupfa
ati ndabyiboneye rwose ati ntari umuntu kuri ati nabyiboneye Sawuli yapfuye umwanzi wawe Sawuli yapfuye yaraza imbese yabaga ati nimbere iyi nkuru nziza nimbere Dawidi inkuru iyi nkuru iraza kuba inkuru nziza kuri Dawidi none Dawidi ankunde cyane kutamubwiye ko umwanzi we yapfuye Leta ngo cyate sha ugiye subira mu byo byovuze ndasubira amati ndamwiboneye ndamwiboneye Sawuli kwa mwanzi wawe kwa umwanzi wawe kwa wundi wa guhigaga cyarangiye yapfuye yapfuye ndata kamwe ka ndo ndayishimye yapfuye ndati yapfuye uri ishimye Ahabaga ni gabara tukumuze ati uyu mugabo uje kuvuga inkuru gutya ameze nk'uwishimye mu mugenero ugize gute umukwiriye duhuye n'inkuru mbi dupfushije intwari yacu dupfushije umwe muri twe dupfushije umwami w'ubwoko bw'Imana duhuye n'inkuru mbi cyane turapfushije dupfushije umukuru wacu w'igihugu cyacu ubwoko bw'Imana bubuze intwari yacu bubuze umwami wabwo nawe uraza wishimye ngo uje kumbwira inkuru zati mumwice mumwice mwice tugize ibyago ntakabakoze y'Imana we niduhombe umwe muri twebwe tujye tuva kutugize ibyago bitubabaze ntakabakoze y'Imana kubera n'ikibazo akaba yanagwa bitubabaze ntabere inkuru nziza kuri twebwe ntabere inkuru nziza mwirinde kwamamaza inkuru nk'izo yizo ntabere inkuru nziza ku bwami bw'Imana ubwo ahantu hose hatuma Imana ita agaciro cyangwa ko yabaye nk'ita agaciro ntabwo akwiye kutunezeza ntabwo ari sujet de joie ntabwo ari impamvu y'ibyishimo ahubwo ni impamvu y'umubabaro w'ubwoko bw'Imana ku bakozi b'Imana ubwo rero mu cyatumye none Imana ivuga ati mbonye ufite umutima uhuje n'uko nshaka hamwe icyo ko Dawidi yagiraga ishyaka ry'Imana akubwira Imana yacu itasuzugurika amen amen nawe ndakwifuriza ngo ujye urwana ishyaka ry'Imana yacu yego ntabwo twerwana irashoboye ariko ntuzihangane abantu bayisebya cyangwa se by'abakozi bayo wishime hamwe nabo bibe ikintu mbese cy'igipfa kiryoshye mujye wazwa n'ibintu bibabaza Imana ikintu ubona ko cyababaza Imana nawe kijye kikubabaza niho kugira umutima uhuje n'uko Imana ishaka indi ngingo yindi ni uko Dawidi yageze mu buvumo asaga Sawuli wamuhigaga yasinziriyemo ananiwe Dawidi yinjiye mu buvumo nawe ashaka uburyo yabona aharyama bose bari bananiwe uwahigaga yarananiwe n'uwahigwaga yarananiwe uwahigaga ariwe Sawuli yananiwe imbere ajya mu buvumo yinjiramo ubwo buvumo rero Dawidi nawe ati nanjye mbonye mu buvumo hari ahantu mbona yaharyama nkaba ndungutse amacumu ya Sawuli agezemo ngo agiye kuryama asanga Sawuli niho yasinziriye n'ingabo ze noneho abatwaje intwaro Dawidi rero batiyumva rero Dawidi wihaye gukizwa wihaye kuba umuntu nice uyu wese Sawuli ati niwe si utugereje ahangaha muri bigunda reba amajoro tumaze iminsi reba igihe twahereye twirukanka tudafite iherezo none nguyu ari kugona n'abasekere bari kugona ibikota byagwe nka hariya bati Dawidi rero ngo tuzi kugira impuhwe yo kuba umuntu w'Imana cyane ntabwo ntituyanga ariko abati icumi ati reka ngiye ubwanjye uwo wari kumwe na Dawidi atuvana wigirayo reka ngiye mutikure rwose byari byoroshye cyane ko bafata inkota bakatikura Sawuli rwose bikahita birangira ubwami akaba aragutakaje Dawidi akamusimbura byashobokaga akaba ari bibaye kudeta nyuze mu maraso kandi ntabwo Imana yashaka ko Dawidi azafata ubwami bwe binyuze mu maraso ya Sawuli yari amaze kumwimika ntukijye murwanda ibyo mufite mwibirwanira ni ibyanyu nyine yari afite ubwami yahawe yemerewe nta mpamvu Dawidi aravuga ati mva rero kuko kumwica birashoboka dufite intwaro Dawidi nawe yari afite ingabo nyinshi zimuherekeje zamwembeye rwose yari afite abantu benshi bamuri inyuma nka 400 gusa none rero reka twe kumwica kuko ntabwo natinyuka kurambura ukuboko ngo nice umuntu Imana yasize amavuta kubw'amavuta y'Imana kubw'amavuta yamumenweho yamususweho kubw'amavuta y'Imana yanjye ya Isirayeli kubw'amavuta amavuta
kuko amavuta yavuye mu ijuru kuko amavuta y'Imana nari nkaba ndumukozi w'Imana ntabwo ushaka kwica mugenzi wanjye niba bamugeze wari nasinzwe amavuta ariko basiga amavuta ni mugenzi wawe nyine ayo mavuta yamwubahire yego mwese mufite amavuta ava ku Mana imwe mwirwanya ne mwisubiranamo mwiterana amacumu muhuje amavuta ntabwo ushaka kwica uw'Imana yasize amavuta cyakora ageze yakase ikinyita ku ikanzu ya Sawuli kugira ngo aze abiprove amubwira ati iyo ushaka kukwica mba nakwisha tuprove ngiye tingabane ku ikanzu yawe kuko ageze hakurya niho baravugana ngaho umwami wacu Sawuli rwose twubaha nyakubahwa reba ku ikanzu yawe hepfo muramubwira aho areba kuko niho ahagaze ati reba uko bimeze arebye Sawuli ngiye ndagifite n'iyo gikase iyo ushaka kukwica mba nakwisha ariko nta mpamvu yo kukwica Imana niyo kwimitse ntabwo nakwica wadimitswe n'Imana buryo kwica rero umuntu wimitswe n'Imana kwica umuntu wasizwe amavuta n'ugusuzugura nyiramavuta yego urabyumva rero kwica Sawuli n'ugusuzugura amavuta n'uwo yamushyizeho n'ugusuzugura Imana yamushyizeho yamusutseho amavuta bityo ukaba wishe na gahunda yawe mu by'ukuri niba bakorera Imana se ukaba wica amavuta iyo mana niba uvuga gukunda Imana cyangwa umukozi w'Imana ukaba wisha uw'Imana yimitse urumva uri mu kuri wana muntu hadi rw'Imana aho guhangaye niba utabizi niyo mpamvu rero Imana yabwiye Aroni na Miriam ati mwatinyutse mute niki cyabatinyuye kunegura umukozi wanjye Mose nuvuga ngo umuntu numubonamwo Imana cyo kwabonamwo umukozi w'Imana iyo dujye umugaya gire gute ariko hari bitemerewe niba ushaka kugira amahoro n'Imana yo mu ijuru wi negura abakozi b'Imana bigende basebya iyo unubagaye ibyo akazi kawe ko wibumbura kamwe gutinyuke ugende umunegura umusebya ugire gute kuko ushobora gusanga uhanganye n'Imana yamushyizeho ugura noneho icyo nacyo nasanze ikintu kiri mu byatumye Imana ivuga ngo mbonye umuntu uje nuko umutima wanjye ushaka umuntu ubaha amavuta yanjye umuntu ubaha umukozi nasutseho amavuta umuntu wemera umurimo nakoze umuntu wemera gahunda nakoze niba Sawuli ari mu mafuti ari mu byaha ibyo ntibikureba ubundi se Imana ntiyaberageje nyine Sawuli ntumva nyine ko yanapfuye bitanatinze cyane Imana ifite uko yihanira abakozi bayo mwibyinjiramo mwibyinjiramo mwibyivangamo niba ufite iby'umugaya uvuga uti kuba mbizi buri Imana niyibizi kurusha uko mbizi ubereke Imana we kwirirwa bivanga witeze ibibazo n'Imana ikindi rero cya nyuma tugiye kuragirizaho ni igisanduku yabonetse mu gihe cyagiye nyine abanzi ba Israel batwaye isanduku y'Imana nawe ni amakuru maremare cyane ariko bigeze isanduku iragaruka nabyo ni ibintu utavuga none ngo tubirangize igarutse noneho David aravuga ati uyu ni umunsi mukuru kuva isanduku y'Imana igarutse kuva isanduku y'Uwiteka igarutse muri Isirayeli uyu ni umunsi mukuru iyi ni fete David bakaba atangiye kubyina yishima yenda cyambaye amakanzu y'ubwami n'iki bigeze yumva ntibihagije abana ngo kinajugunye amakamba anagahariya kubera nyine kwishima kwisanduku y'Uwiteka igarutse kwicyubahiro cy'Imana kigarutse mu bwoko bw'Imana ko bashubijwe ibyo bari barahuze bikomeye kw'Imana perezidansi y'Imana igarutse muri Isirayeli Dawidi barabyina baritaku barabyina abagaragu be baraza baramufasha barabyina ibwami bose barabyina noneho umugore baramwitegereza ati ariko yagezeho Dawidi yagezeho mbese afataho byose asigara yambaye kavuge hepfo gusa hejuru ntakintu kiriho arimo kubwira ibintu bishyushye mbese ibintu bishyushye isanduku y'Uwiteka yagarutse yishimye aho gitabuze kubyina iyo nayo imeze mabereza nuko arishimye umwana aravuga ati niko hasomi umugabo wanjye umwami koko umwami w'igihugu utinyuka ikimbere y'abagaragu nta n'ishati koko muri kubyina kuko ndiye mubwiye niba ko mubyibuka umugore w'umugore ari umukobwa wa Sawuli dore yavuze tuva rero Imana yafashe ubwami bwa Sawuli iraba umwaka iraba umwa
isano we take her to the yellow tafit. Do have it. None of it. You know, so Christian. No more save Yishim. No more Simukuru. No more so Kujina. No more. Eh? Can you go to Yamaja the Changin? Was Yamaja the Che? Have we had Yabayan boom, my best go? Get a hanging best man in my gram. Tell them about whom? Kunegura, Mokozi man at David. Uri guhimbaza Imana uri kubyinira Imana bene data Imana yacu ihakwaho bigakunda yego Imana yacu ushaka kuyitireta bigakunda Imana yacu ushaka kuresha umutima wayo ukawiyegereza ntacyo bitwaye nda nubwo mese shize bitameze neza ariko guhera uyu munsi ushaka kuresha uburyo bwose bushoboka burahari burya ukiyegereza umutima w'Imana burya Imana Imana ni Imana koko ariko ijya gusa n'umuntu akoze gutwiza umuntu waguhatsweho akaguha icyubahiro akakubwira ko agukunze kamesaje kakaza ejo ukagira gute ukamusura mbese ukamuza mbese tujeze nk'uko two kumwiyegereza umuntu uburyo ushobora kuresha umuntu ukamwiyegereza akaba inshuti yawe keretse ndabona abagorange cyane nabo babaho ariko umuntu muzima burya wamwiyegereza bigakunda akamesaje umunsi amakuru cy'Imana guhe imigisha ejo Yesu aragukunda rwose biteye abana bameze bate utuntu nk'urwo ngutwo umuntu agira akabata ku muntu yitaho gutyo duho ugasanga bigeze birakunze ko mu b'inshuti n'Imana yacu kugisha kugenda uyiyegereza gukora utugeste gusenga Imana gusoma Bibiliya ukavuta umuntu wa Bibiliya umwe akavuta nko mu mutwe ukavuga uti Yohana 3:16 kuko Imana yakunze abari mu isi cyane iki byose ukafata mu mutwe ukavuga uti ngiye kujya fata iminota 15 nsenga Imana hanyuma ku cyumweru ndi gusenga hanyuma ninumva njya kuri social media numve radio ibintu by'Imana hanyuma ibintu nk'ibyo kuri TV bishya nka TBN numva ijambo ry'Imana tumutwe ngutwo Imana yagiye kavuga ati umuntu ariko nshaka ngo muzashaka mu mbone nimushakana umwete mutima wanyu wose Imana yishakashaka Imana yishakisha Imana yishyiramo imbaraga mu kuyishaka Imana yishyiramo imbaraga zo guca bugufi ugasa nk'uyihakwaho ugasa nk'uwemeye ko we ntacyo uri cyo ukamera nk'umwana muto nk'uko batwishyuza umwaka kimwe cyashize ukamera nk'umwana mutoya ukadepanda kuri yo ukajya wibaza akateza Imana ngo ugiye gukora ngakore cyangwa areke Imana ati ngaho ugakoresha cyangwa areke ibintu nk'urwo ngutwo Imana igira kavuga ati umuntu afite umutima huje nuko nshaka ngo muzashaka mu ngone nimushakana umwete wanyu wose Yesu ashimwe amen tugiye gusenga Imana amen yenu vizira bone fashije dushaka shaka uwiteka tureshe umutima w'uwiteka niba uwiteka yagira kurakariye umwizi shize ya David arigeze neza buje mushaka kurakariye umuntu ejo mukamukuzura iyi ushobora gutongana n'umuntu umuntu ejo mukamuseka reka duhaga ku Mana niba twatonganye ejo bundi hashize umuzi duseke yego tujya wako ku Mana rero abashaka kugira umutima uhuje n'uko Imana ishaka mwaguruke dusenga Imana tujye gusenga Imana abari kuri social media namwe aho uvuga uti iri jambo rivuga ngo kugira umutima uhuje n'uko Imana ishaka nange ni ryanjye nange kuba nka Dawidi ngwa n'ishyaka ry'Imana nyihakweho nshaka ibihe byo gusenga ne kurwanya abakozi bayo mbabazwe n'iby'abayobozi Imana nange mbabaze mbe mu ruhande rw'Imana nyishaka nyihakweho Imana yacu ijya kumera nk'umuntu mu mico iyo yihaswaho iciye bugufi ukayishakisha ugasenga ugasoma Bibiliya ukavuga n'abakozi b'Imana abantu b'Imana ukamesaje tw'ijambo ry'Imana kenshi ukajya mu bintu by'Imana ukumva amaradiyo y'ibintu by'Imana ku televiziyo ukashyiramo amacena y'ibintu by'Imana ukegera Imana ugasenga Imana ibyo bintu bituma umutima w'Imana ukwegera kandi Imana ikavuga ngo mbonye umuntu ufite umutima uhuje n'uko nshaka mwami Yesu turagushimye kuri ijambo ryawe Dawidi yabayeho koko ubu ntakiri muri iyi si ariko yasize ibikorwa byadufasha kumenya kugira uburyo umuntu agira umutima uhuje n'uko ushaka tumaze kuvuga bimwe muri byo ntabwo tubirangije kuko uzi byinshi kuko nawe umuzi ariko mwami ibi tumaze kwiga nonaha n'ibindi umwuka yahishura bidufasha kugira umutima uhuje n'uko ushaka nsaba ubwoko bwawe ko bari ahangaha mwami buri wese ashakisha ibihe byo kugira ngo amere nka Dawidi muri ziriyangiro twabonye hanyuma umwuka aduhe n'izindi ngero zindi zo ku buryo umuntu yaguhakwaho akagutireta akakwiyegereza ku buryo uvuga uti mbonye umuntu uhuje n'uko ufite umutima uhuje n'uko ushaka
mwami Yesu kubwo kugaba uhagaze imbere yawe ubashoboze kuba inkora mutima zawe ubashoboze kuba inshuti nyashuti zawe ubashoboze kwishimirwa nawe ubashoboze mwami ubashoboze babone umwanya wo kuguhakwaho no kukwegera kurushaho bitunganye bagusaba batunganye aho bidatunganye ubongere ibihe byo gusenga ubongere imbaraga z'umwuka ubakomeze mu gakiza kawe ubarwanire mu bigeragezo bacamo ubakomeze mwami ubaremere amashimwe mashyashya ubahe imigisha ubagirire neza ngaba ndabakweretse mwami bahagaze imbere yawe n'abari kutubona kuri social media kuri YouTube n'ahandi abo bose ndabasabye kugira ngo ubahe imigisha kandi ubashoboze iri jambo ribi ryabo twese hamwe twakiriye ijambo n'ibyabyo byose mu izina rya Yesu amen.